yabye akana kamwe kazaga karapfa akambere kaje ari kazi bariko karapfa gahita gapfa ariko aka kabiri ko kaje gapfuye hano hantu habaye ikibazo yuko umubyeyi yabyariye mu rugo akabyara igihe kitageze akabyara abana babiri kandi bose bagapfa nyuma y'iminota mikeya umubyeyi agapfa rero bahise biyambaza abatabazi ivuriro bahamagara masera ababwira ko adahari ngo imodoka ziri mu igaraje nta bundi butabazi bwo kwivura ubwo twumvaga twari turi bubone muri make birashoboka ko yenda hari icyo yenda byari kutumara iyo bahita badutabara nk'abantu baturi bugufi mu bya Kongoro turi bugaruke ho gato nabyo ariko tuzagaruka ku inkuru neza Kongo bavuga yuko yasinya amasezerano y'ubufatanye n'igihugu cy'Uburusiya abantu bari kuvuga bati ndakuraye none intambara igiye kujya yarota n'amasezerano agendanye n'umufatanye ariko mu bya gisirikare nibyo hano niyo makore kuvuga Kongo rero bavuga iri kuvugwa cyane yuko rwose ikomeje kuba iri gutera imbere mu minsi aba ari muri diplomasi mu biki byose mu buryo bukomeye cyane amasezerano rero ubufatanye n'Uburusiya urumva ko Uburusiya nyine busabura nabwo buriya bugiye kwinjira mu ntambara byanze bikunze ya ntambara ndabona izaba intambara ikomeye hariya buriya kwinjira mu bufatanye kubyerekeranye ku bya gisirikare ivuga yuko ari gufatanya kuri byose buriya wasanga hazabaho no gutabana cyangwa kuvuga ati umunyamuryango wacu niba yinjiye mu bufatanye mu bya gisirikare gutoza n'ibindi byose Kongo yiyemeje iti tugiye gukorana nta bwoba tugomba gukorana n'Uburusiya no kuvuga rero hano mu Rwanda none turagenda tugaruka ku bigiye binyuranye aho kubyerekeranye nabo bavuga bati abantu bane ku ijana nibo ngo bashoboye kwigisha icyongereza ndagira ngo mbibutse yuko ibi bintu ni ikibazo gikomeye niyo gituma ireme ry'uburezi hano ryapfuye rigapfa nyagupfa ijana ku ijana ariko turagaruka mu byaro hirya no hino bimeze gute ni mu gihe Ubuyapani ngo u Rwanda rwasinye n'Ubuyapani niba ari inkunga niba nari ko ndumva ari imfasha ni inguzanyo ya miliyoni zigera mu ijana ngo zo guteza imbere ireme ry'uburezi ku mafaranga Ubwongereza bwinshi nabonye zigera muri miliyoni mirongo ine na zingahe z'amayero guteza imbere ireme ry'uburezi uburyo uburezi bwagiye bupfa ariko se burapfa hunguka abandi ubundi mu Rwanda ninde uhora wunguka buri gihe mw'ibi bintu turaza kugenda tubigarukaho ugenda wunguka n'ugenda ahomba muri rusange hano rero nimube kure no kuri ayo masezerano mashya cyangwa se amasezerano ya Kongo ndetse na n'igihugu gikomeye cyane cy'igihangange ku isi ngira ngo abanyarwanda benshi twari tumenyeranye cyangwa se twamenyereye nkababashije kwigakera iyo bagereranyije ireme ry'uburezi n'ubu ngubu sinibaza ukuntu uzareba abana nk'abana ibintu basabwa ibintu byinshi kugira ngo bajyane ku ishuri wenda twakureba mu bigo by'amaprive ureba no mu bigo by'amareta kera wajyanaga urubaho n'itushi ariko ugereranyije uko abantu bigaga kera n'ubwenge abantu babaga bazi ntaho wabihuriza n'ubu ngubu kubera ko umuntu yarangiza yigaga akagera mu wakanga y'iprimere niba mubyibuka yiga ku rubaho n'itushi umuntu yarangizaga primere atarandika abisomera ku kibaho akagenda ariko iyo ubibwiye umuntu w'ubu ntaba byumva ariko mbwira ukuntu umwarimu w'icyo gihe yari afite metodoloji yo kwigisha yafite iyo metodoloji yo kwigisha umuntu agafata ariko ubu ngubu akaba yirwirirwa bandika batuma amakaye mugenda amakaye yashize nubwo icyashara abacuruza ahari ariko ubu ngubu bikaba bidashoboka byapfiriye he byose turaza kugenda tubigarukaho bakunzi bacu bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza kuri Tsinda twongeye kubasuhuzaho muri hose mwese mukomere cyane mukomere abari mu Rwanda abari hirya no hino ku isi turabashuhuje mu ntara zose z'u Rwanda mukomere ndetse n'umujyi wa Kigali tubasuhuza cyane abantu bari muri Amerika Burayi Afrika duturanye Kongo turabashuhuje barundi kazi turabashuhuje ndetse abanyekongo mu Bugande Kenya Tanzania n'ahandi henshi mudukurikira za Afrika y'epfo n'ibindi bihugu byose mudukurikira turaje rero tuje kuganira hano turaganira ku kintu kigendanye n'iki nkuru nduzi yo ndayingoma biyandikiye ibingibi cyase bitangarije ibingibi biba byarabaye agahoma munwa mu Rwanda tuzabura ibyo kurya n'iki cy'ubundi mu byukuri baravuga ngo uburezi ngo nako ngo mu Rwanda ngo u Rwanda ngo ni paradiso ngo imihanda myiza ngo ama etage meza ngo u Rwanda ngo ubuzima bumeze neza ngo umutekano ni wose
ngo mu Rwanda ngo ubukungu burazamuka mu gihugu munsi ku munsi. Nabonye na Wasake none yavuze ati ni Wasake ni rege niki bintu nk'ibyo ngo dufite ngo ikibazo cyo kuba ngo ntago yantego yo kuzuza 100% kuba twagejeje amashanyarazi. Batangiye kwiyegisikiza ku Banyarwanda kubera ko babona amatora yegereje ejo bundi. Bati tuzabona nicyo tubabwira ko twabwiye ko tuzagira mu yandi matora twaragize 100%. None dutangiye twerekana yuko hano rero baravuga ko abarimu bagera kuri 4% mu Rwanda nibo bazi neza icyongereza. 4% mu Rwanda imyaka 30 FPL ku butegetsi yarimirije imbere ururimi rw'icyongereza. Muribuka kajagari FPL yazanye mu butegetsi, yazanye leta yayo yazanye mu burezi. Mu burezi ejo twahindaguye, twashyize mu cyongereza, twavuye mu ibingibi, twinjiye muri ibingibi, tugeze muri ibingibi. Mu byukuri iyo ubona no kuvuga ngo ireme ry'uburezi ubundi ryapfuye, umva ahubwo njyanseka njya mbona nkunda kubona abanyarwanda bakunda gusekana cyane, mugira ibintu byo gusekana. Badore ngo avuga icyongereza nabi, ngo nazi kuvuga icyongereza, ngo nazi kuvuga igifaransa, ngo avuga ururimi rumwe rw'inka. Ni nkubwire ko ni kibazo cy'ikinyarwanda, ahubwo nibwo banavuga ni icyongereza. Ni kibazo cy'ikinyarwanda nacyo ni ikibazo, kuko uzarebe ikinyarwanda nacyo uzumva abana b'ubu ikinyarwanda bavuga, nacyo ujya ari uzumva ukumva atari ikinyarwanda, cyangwa se urebe nuko banandika nabyo biba binagoye. Hano rero bavuga ko abarimu 4% mu Rwanda aribo bavuga icyongereza neza. Abo bandi bo 4% wagize ngo bari hehe? Bari mu bigo bya leta. Yavuze uzasanga ibigo bya leta ari ikibazo, nabo hari igihe uzabasanga mu bigo byigenga. Niba barimo 4% mu Rwanda nibo bazi kuvuga icyongereza neza, ari bazi gukoresha icyongereza neza mu gihugu hose, kandi FPL yafashe ibi bintu ndababwiye ngo bizagira ingaruka ku Banyarwanda. Avuga ngo generasiyo iriho ari byo yari navugaga nti murimo muraseka abantu cyangwa zantu barasekana, wenda tuvuge nk'abantu bashoboye kuba barabyize neza, barize indimi neza, barize mu bigo byiza, byo birimo abo 4% koko barahari, koko ni 4%. Ariko uzarebe uko abana bavuga icyongereza mu Rwanda, ntabwo ariko bose mu bigo bimwe babivuga. Uzajya mu bigo bya leta usange zero, uzasanga ari inyuma mu bigo bya leta byinshi, siritu ibigo bya primaire. Ni ikibazo gikomeye. Wenda cyakora nujya mu mashuri yigenga, aho uzasanga abana badudubize indimi bavuga kubera ko benshi uzasanga uzasanga arimo abigishwa n'abaturutse hehe batari batigiye mu Rwanda, cyangwa se abakiyi Bugande bakizi neza n'iki. Ariko ntago none se waba warigishijwe uri kwigishwa nabo batazi icyongereza, ubundi ukazakimenya kandi rwo rurimi. Ubundi kira kintu bakoze gikomeye cyane navuga kibi cyo kureba sisitemu abantu bigiragamo muri sisitemu angorofone, bagahita bahindura mu kanya direct ngo bahindure muri sisitemu francophone. Bigaga muri sisitemu francophone ngo bahindure muri sisitemu angorofone, byagomba kuza gake gake. Bagatangira bati dutangije materinere ahangaha, wenda zitangiye ziga mu cyongereza, niba ko bashaka guhindura mu rurimi. Bakavuga bati dufite abarimu bari karifiye babizi. Tekereza ko 4% hari babaze muri n'ababanyazimbabwe bazanyemo bishyura, kuko muzi ko bigeze kuzana mu ngo abanyazimbabwe baje kwigisha hano, nta wuzi umusaruro bari gutanga bari abaturage bo muri Zimbabwe, cyangwa se uko byagenze ngirango ibyo ngibyo mwigeze mu byumva. Ngaho ibaze abarimu 4%, u Rwanda rufitanye umubano n'u Bugande, bagombye kwenda hari abakagombye guturuka yo Zimbabwe yazanye abarimu bahembwa n'u Rwanda, hehe na hehe. Murabona turi kugana hehe? Niba nta reme ry'uburezi igihugu nta biryo gifite, ntareme ry'uburezi gifite, none ngo turi kubaka ngo igihugu gikomeye. Ejo bundi bazajya kwiyamamaza ngo mu gihugu cyacu cyatembe, n'abaturage bo basimbuke ngo twateye imbere, koko ngo twateye imbere. Iki bintu reka kugira ngo mwanze mubyumve neza, reka abaturage b'u Rwanda mubanze mwumve ibyo leta y'u Rwanda ibabwira. Turagira ngo tubaye tubereke icyo ibabwira mwebwe. Hari aho ivugira rero, hari abantu bano bavugira basa n'abari kwicuza, hano ho ndabona basa n'abari kwicuza, aho kubi inkuru ikiriho nabyo ni Imana ishimwe. Hano baravuga ngo abarimu bagera kuri 4% mu Rwanda nibo bazi neza icyongereza. Aha ngaha ngira ngo ibi ngibi ni leta y'u Rwanda iri kubibibwirira abayobozi banyu, niho bavugira.
munda y'ingoma ndangunda kubabwira baratubwira iki rero raporo yerekana yerekana ibikorwa byo kuzamura ireme ry'imiri ry'imyigire n'imyigishirize mu Rwanda igaragaza ko abarimu bane ku ijana aribo bafite ubumenyi buhagije mu rurimi rw'icyongereza rwifashishwa mu kwigisha bane ku ijana nibo bafite ubumenyi buhagije aho hantu mwahumvise raporo yerekana ibikorwa byo kuzamura ireme ry'imyigire n'imyigishirize mu Rwanda igaragaza ko abarimu bane ku ijana aribo bafite ubumenyi buhagije mu rurimi rw'icyongereza rwifashishwa mu kwigisha hano twavuga ko ari kimwaro kuri FPR ejo bundi zabiri kuzi basaba amajwi uretse kwita zaya basaba mwaya yiha mwa mutaya yiha nubundi ni 199 ku ijana ntago muzi uko bigenda ubumenyi rero n'ubushobozi bwa mwarimu bugira uruhare mu kuzamura umusaruro w'abanyeshuri mu mashuri nicyo bari kubabwira hangaha ndetse inzego z'uburezi mu Rwanda zigaragaza ko hari ingamba zitandukanye zo kongerera ubushobozi abarimu bari mu kazi amafaranga y'u Rwanda ngo rufite amabuye y'agaciro menshi ku masoko mpuzamahanga ugasanga rwabaye urwa mbere rwaje mu bihugu bya mbere ngo rukohereza ndetse ntibanatinde no kubyigamba yuko ubukungu bw'u Rwanda buzamuka mu gihe ubwo ibindi bihugu bugenda bwikubita hasi ariko ubuzima bw'abanyarwanda bwa none n'ejo hazaza none nta mirire abanyarwanda baragwingira none bageza naho bagiye kugwingira mu ireme ry'uburezi nabwo bagwingiye ejo turi kubaka bande abana mu Rwanda bamwe bataye amashuri birirwa munuza no kwirwa umwumva ngo birirwa mu birombe cyangwa sehe abana barata amashuri kubera inzara bari bishyuza minerivara abana babuze minerivara benshi bicaye mu barabicaye mu ngo kubera kubura amafaranga y'ishuri kandi u Rwanda ruratera imbere banajyamo na cyubwo barakura mu iki twagiye raporo igaragaza aho gahunda zitenganyijwe cyangwa se ziteganyijwe mu kuzamura ireme ry'uburezi u Rwanda ruzafatanyamo n'abafatanyabikorwa batandukanye kuva mu mwaka w'2023-2027 yerekana ko umwarimu umwe mu bari batanu muri batatu bashya binjira mu kazi abafite ubushobozi bwo kwigisha mu mashuri y'ubumenyi bw'ibanze ni ukuvuga gusoma kwandika no kubara nibo abafite ubushobozi mu bumenyi bw'ibanze gusoma kwandika no kubara raporo yakozwe na banki y'isi mu mwaka w'2018 yagaragaje ko hakenewe cyane amahugurwa y'abarimu mu cyongereza kuko 38% by'abigisha kuva mu wa mbere kugira cyangwa se n'ukugera no kwano banditse nabi kugera mu wa gatatu aribo bonyine bari bafite ubumenyi buhagije mu cyongereza inyandiko yasohowe na Minisiteri y'uburezi kuwa 26 Gashyantare 2024 igaragaza ko abarimu bane ku ijana gusa mu basanzwe bigisha bafite ubumenyi kuva kubwo hagati kugeza ku bwisumbuye mu cyongereza ari narwo rurimi rwifashishwa mu kwigisha bane ku ijana iyo ni raporo yasohowe n'inyandiko yasohowe na Minisiteri y'uburezi kuva 26 Gashyantare mu kwezi kwa kabiri 2024 igaragaza ko abarimu bane ku ijana gusa mu basanzwe bigisha bafite ubumenyi kuva kugwa hagati kugeza ku bwisumbuye mu cyongereza ari narwo rurimi rwifashishwa mu kwigisha bane ku ijana Minisiteri y'uburezi igaragaza ko muri gahunda ziteganyijwe harimo nizo kuzamura ubushobozi bwa mwarimu by'umwihariko ibyerekeye ubumenyi no ku rurimi rw'icyongereza hashorwa menshi bahugura mu cyongereza niko bashora menshi none se bakabahugura bikagenda bite kandi bayashoye mu mwaka w'2028 nibwo hafashwe icyemezo cyo guhindura ururimi rukoreshwa mu kwigisha biva mu gifaransa bijya mu cyongereza ndabyibuka mu mwaka w'2028 icyo gihe wabaguri mu wa gatanu bakaguhinduriramo wabaguri mu wa gatandatu bakaguhinduriramo wabaguri mu wa kane aho wabaguri hose bahitaga baguhinduramo ugatangira kwiga mu rundi rurimi ndabyibuka ahantu byahise binapfira
hari harimo nk'abarimu wenda abarimu benshi bigishaga mu Gifaransa nta batanazi n'icyongereza namba bagatangira kwereka kwigisha mu cyongereza kandi utanazi no kugisoma. Ibaze kukubwira ejo mu gitondo ngo uzajya wigisha mu cyongereza utanazi kugisoma, uzi ukuntu abantu bakubitaniye n'akaga ngo bagiye kujya ngo bajye mu mahuguru. Ibaze kujya gukora amahuguru yo kuza kwigisha icyongereza sirivupure, ntimurangira mujye muvuga ngo abantu ntibazi ngo ntago ngo bazi ururimi bazarukurahiza bazarukurahi barwize se bararwize se ubindi b'abanyarwanda benshi bazi siri tubanyarwanda bo hasi baro nakwita bitewe n'ahantu bize cyaze ati n'ahantu twize n'indimi abantu no kuba umuntu ashobora gusoma agasobanukirwa cyangwa se akumva agapfa kunyenyereza ni kwa kundi kwideburuye umuntu yideburuye ku giti cye agasoma twinshi cyangwa akagenda yirwanaho ku giti cye. Ariko ubundi rwose mu mashuri abantu bakuye mwikise kiri hehise none rero ni bavuga yuko 2011 kwigisha mu cyongereza byemejwe ko bizajya biheza bihera mu mwaka wa kane w'amashuri abanza abo mu myaka itatu ya mbere bakigishwa mu kinyarwanda. Gusa byaje kongera guhinduka mu mwaka wa 2019 hasubizwaho gahunda yo kwigisha mu cyongereza kuva mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Urumva ibintu byano mu Rwanda nta strictire bifite. Ejo bangiye bavuga ruse mwibindi. Kuva rero iyo gahunda yatangira hashyizweho gahunda zo guhugura abarimu mu rurimi rw'icyongereza nk'imwe mu nzira zafasha gutanga uburezi bufite ireme. Nk'urugero muri Nyakanga 2020 UNICEF yahaye MINEDIC inkunga yo gushyira mu bikorwa gahunda z'uburezi harimo miliyoni 2 z'amadolari agenewe guhugura abarimu mu byerekeye integanyanyigisho hibandwa ku kwigisha icyongereza no kukivuga neza no kwita ku burezi budaheza bikazagera muri Kamena 2024. Bagombaga kubimaramo imyaka 4 bari mwayo mahugurwa barimo kuvuga niho kubigisha icyongereza. UNICEF yabahaye izo miliyoni 2 z'idolari ni amafaranga menshi cyane babahaye. Ese abo barimu yabagezeho kubera iki? Kugeza iyi saha none bari kuvuga bati tugeze mu isa bakora noza berekana bati 4% niko kabasha kwigisha neza. Byagenze gute? Ni ukuvuga se ko abo ngabo batabashije gufata ni ubaze imyaka 4 uri kwiga icyongereza ariko utarakimenya. Hari kandi inkunga ya miliyoni 88 yatanzwe n'Ubwongereza mwaka wa 2015 igeza mu mwaka wa 2023 yaragamije kuzamura imyigishirize y'icyongereza n'imibare mu mashuri abanza ibyiciro byose. Ngaho urebe ifaranga byose barabitanga bikajya hehe? Reba miliyoni 88 z'amadolari ngumva ayo mafaranga arimo. Urebe n'abarimu bari mu Rwanda barataka inzara barataka ibiki, ariko turebe ku ireme ry'uburezi guhera 2018 kugeza 2020 nako Ubwongereza bwatanze amafaranga mu mwaka wa 2015 azageza mu 2023 nuvuga ko abarimu bagomba kumara imyaka 8 bari kwiga icyongereza. Yaragamije kuzamura imyigishirize y'icyongereza n'imibare mu mashuri abanza ibyiciro byose. Ayo mafaranga miliyoni 88 yako yagiye mu byo yahagombye gukora. Ntuza hari miliyoni 2 zo ni nkeya wenda za UNICEF yatanze, hari miliyoni 88 Ubwongereza bwatanze yako Ubwongereza butaye amafaranga mu Rwanda igera muri 2023. Yaragamije kuzamura imyigishirize y'icyongereza n'imibare mu mashuri abanza icyiciro cyose. Abanyeshuri batsinda icyongereza mu bizamini bya leta bariyongera niko hano bari kuvuga. Mu mashuri ya leta by'umwihariko ayo mu byaro kuvuga icyongereza byaba ku banyeshuri n'abarimu biracyarimo imbogamizi. Kuki bavuga mu mashuri ya leta? Mwumve ko ari ikibazo kiri mu mashuri ya leta rigasi no mu cyaro gusa no mu mujyi wa Kigali amashuri ya leta. Mu mashuri ya leta by'umwihariko ayo mu byaro kuvuga icyongereza byaba mu banyeshuri n'abarimu biracyarimo imbogamizi. Ese impamvu mu mujyi wenda kuki bavuga mu cyaro hano? Mu mujyi burya umwarimu kubera haba hari n'amashanyarazi, kubera ko hariho kazi umwarimu bakora cyangwa se n'umunyeshuri kureba televiziyo, kureba ibitente binyo abana bareba ku mashene runaka,
wabo baguza bonoma bifushobora gufasilita umwana kuba yavuga icyongereza cyangwa se yakimenya cyangwa se yakwiyapudeta ngo bite nawe yahuye n'uwenda baniga no kubindi bigo bigatuma umwana ashobora kwiyadabuta cyangwa se nababana nabo cyane umwarimu bagenda ahura nabo ariko mu cyaro ndakurahi ngo gusa isesengura ryakozwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini by'ubugenzuzi bw'amashuri NESA rigaragaza ko abanyeshuri batsinda mu bizamini bya leta baravuga ngo biyingera ariko babyanditse nani biyongera bavuga ko biyongera ariko ikigaragara no kwiyongera nyine nka kwa kudashobora kwiyongera ukangayise reka turebe hano imibare rero igaragaza ko 2019 abanyeshuri bo mu mashuri abanza batsinze ikizamini cya leta ku rugero rwa 78.42% ku ijana mu gihe mu mwaka 2022 bihita bigera kuri 92% na 14% mu gihe 2022 urugero batsindaho rwamanutse rusubira kuri 90%. Ahubwo ahanga ni uhita wibaza abo bana batsindekeye icyongereza kimeze gute batabashije kwigishwa ariko turebye neza tugeneralije uzasanga nko mu bigo bya leta abana batsinda ku bwinshi n'ubundi ni nk'ibigo by'amaprivé cyangwa se ibigo byigenga bifite nyina abo barimu bari qualifié babashije gushakisha ko biba bihenda ntabwo ikigo kizaba kiriha amafaranga 1600 ku gihembwe cyangwa 500 cyangwa saringa ngo kibe gifite abarimu boroshye kiba nayo cyarukirisa abarimu cyaba ari abanyamahanga ari abawo mu gihugu bafite ubwenge cyane ibyo ngibyo byo ni ibintu bizwe aba rero imibare izamuka hanini kubera ko ari gihe uzagenda ugasanga nk'ikigo cya leta wenda nk'ibyo byo mu cyaro usanga cyatsindije umwe babiri batatu umwana utsinda mu cyaro nyine bari wa mwana ko kuvuga ngo azi ubwenge cyane koko ni wa mwana ufite bwa bwenge na tirere cyangwa se watatumye kwa sinzi gahunda rero zo guhugura abarimu bari mu kazi zijyana no gushyira imbaraga mu guteza imbere amashuri nderabarezi no korohereza abayigamo kugira ngo amashuri agire abakozi bafite ubushobozi bwifuzwa hano rero ngira ngo ibingibi ni raporo igendanye n'uburezi mu Rwanda bavuga yuko abarimu 4% aribo bashoboye icyongereza aribo bakize ngo mbwira 96% n'abanyeshuri kandi ngo bajya gutsinda ngo hatsinze 90% batsinze gute ko ari cyuzasa ibi nuko utamenye ibanga riba riri mu ngira ngo barimo umukosora ibizamini mutubwire abarimu abanyeshuri ko mugiye gukosora musanga abo banyeshuri batsinze cyangwa mubona byanze mugapondera yo bita gupondera ngira murabizi niko ushobora gusanga umunyeshuri nka class yose yatsinzwe ifite nk'amanota nk'5 ku ijana bakavuga bati bose mugende mu 90 uwa mbere yagize nk'5 ku ijana bakavuga ati muhe 90 ubwo nyine uwagize nka rimwe zagira 91 ku ijana ariko yari afite rimwe kuko amanota mubaha abaraya yabo aha rero niho mpita ngaruka nkavuga nti nubwo bavuga ngo abantu batsinze ibizamini cyakora ngiye ikintu nemera kandi mpamya aba bana bize bite n'ibigo bizemo nk'ibi bigo by'amaprivé vraiment kera kwiga muri privé byabaga bisa naho ari sakirirego ntago byabaga bishimishije umuntu yo yiga muri privé bavuga ko yiga muri ndarumbije kandi koko umuntu wajyaga muri privé yaba ari kaminuza ya privé cyangwa se ishuri ryisumbuye rya privé cyaza abanza aravuga ati uyu mwana ntashobotse kandi koko yabaga yatsinzwe ndibuka primaire twaratsinze abatsinzwe bakajya muri za privé bajya muri za privé bahaguseka abaturiya n'umuswa ariko ubu ngubu umwana atize muri privé mu kigo cyigenga nta kintu yazakura mu ishuri ibigo rero byigenga hano mu Rwanda siri tu nk'ibigo by'amashuri abanza baba bigisha ku buryo ushobora gusanga nk'umwana urangije nk'umwaka wa gatatu primaire ni nako byabaga bimeze kera tugitangira za primaire buri kurangiza ku mwaka gatatu uzi kwandika neza ikinyarwanda ubizi n'ubu ngo rero niko bameze ndetse n'icyongereza baba bazi kucyandika ibintu byinshi mu wa gatatu primaire baba banavuga rwose ubona ko ibyo ari byose mwagendana hari kubera bitewe na nuko ikigo kimeze n'uburyo ikigo gikoresha izo ndimi byose ubona ko koko hari ibigo bibizi ariko wagera muri leta kuki bipfira muri leta kandi yabonye inkunga aya amamiliyoni y'amayiro abongereza batanga araza akajya hehe atajya muri bwa burezi ngo butere imbere saha gusa ubu wasanga hari n'ahandi ava sibyo
Iyi nkuru twatomboye tuyikura ku kinyamakuru igihe nayo cyari cyayanditse. Iyi kinyamakuru igihe cyari cyanditse ku iyi nkuru ndabona ari inkuru cyashishuye ku itariki 5 z'ukwa gatatu 2024 saa 5:44 wewe bita Nshimiyimana Jean Baptiste. Nshimiyimana Jean Baptiste niwe wanditse inkuru bose berekana ibibazo. Ahangaha rero kugira ngo ikinyamakuru igihe ngira ngo ni ikinyamakuru cya Leta ariko ntabwo cyari kubura kwandika ibi bintu, bajyaga bakora raporo nk'izi ngizani ukabona zibaye nk'ibanga. Kuko bavuga no muri opposition bati nimukajye muvuga ibintu, nimukajye muvuga ibintu. Uzareba n'umunyamakuru arajya gutara amakuru mu murenge, arajya gutara amakuru hehe mu cyaro bakamwirukankaho. Abaturage bavuga bati ibibazo dufite ahangaha bimeze gutya, ugasanga barabirukankaho kugira ngo amakuru yabo agume hagati yabo no kugira ngo bisohorere ayo makuru. Nabyo urabona ko ari ikibazo gikomeye mu Rwanda, ibibazo bikomeje kuba ingutu aho byapfiringira ngo murabize. Simpamya ko ayo mafaranga azakajya mu byaha agombye gukora, ibi sindo detaire, ariko uko mbibona aya mafaranga ngiye mbona ari amafaranga menshi cyane. Naye aya rero two kurebera ku nkunga bahabwa, tunarebera n'izamuka ry'ubukungu bw'igihugu bahora bavuga buri munsi, ariko ntihakore izamurwa ry'imere ry'uburezi. Nide mu by'ukuri uzamuka mu ireme ry'uburezi, abana b'abakene ni bya bindi bavuga bazakomeza bahure n'ibibazo, bazakomeza babakene mu Rwanda, bakene bazakomeza bakene, ibintu bikomeje gutya, abakene bakomeze batumbagire, abakene hasi dauni kubera abana babo ntibaziga, nabiga ntibaziga neza, bazarangiza batazi gusoma no kwandika, nicyo kibazo. Kuko angaha naho barivugira bati noneho mu bigo by'amashuri abanza cyangwa biri mu byaro ho ni ikibazo gikomeye cyane muri Leta, kubera iki? Leta ariyo yacitse amazi, tubyite gucika amazi imbere y'ibigo byigenga. Hari navuga ibigo bya Leta Prito nibyo bifite ikibazo cyane. Leta ifata imfashanyo y'amahanga, Leta ifata imisoro y'abanyagihugu, ifata inkunga, ifata inguzanyo, ariko abanyarwanda barashonje, abanyarwanda ntibiga. Ibi bintu biteye ikibazo hano. Reka duhuza iyi segiteri y'ubuzima na ko segiteri y'ubuvuzi, Prito na segiteri ya education na segiteri y'ubuzima. Mu buzima se ho barorohewe, ho biroroshye, ko nabyo ari ikibazo gikomeye cyane. Twerekanye mu bibazo biri mu ntuza muri education. Ahangaha tugaruka nabo dushingiye ku byabo, amafaranga bagiye bafata y'imfashanyo nandi banaza mbona n'ibiki, ariko bagahindura ibyere niketse ni ubwonye buriya. Ngira ngo Ubwongereza navuga ko bwahemukiye u Rwanda. Kugira ngo tujye muri Commonwealth tugomba kuba twahinduye ibintu byose biri mu Cyongereza n'iki, niburiye mwigumira muri Francophone. Buriya hari uburyo bwiza abanyarwanda bari kwigamo kiriya gihe, hari uburyo bigagamo Icyongereza bakakiga nk'isomo gifite amanota, gifite ndibuka ko cyakorwa ku manota 120 biga amasaha 6. Bigaga amasaha 6 mu cyumweru, mu gihe hari andi masomo bigaga 2, Icyongereza burya, imibare, Igifaransa, byari muri cours professionnel nko mu cyiciro rusange. Icyongereza, Igifaransa, imibare, ndumva ari ibyo ngibyo byari muri cours professionnel, byari bifite amanota menshi cyane. Noneho rero binganya amanota, icyo gihe wasangaga umwana ari capable yo kumenya icyongereza no bitewe n'ikigo nanone yizemo, n'igifaransa ugasanga arakimenya arabijyana na amemuta, ariko igifaransa bagikubise hasi. Burya kumenya icyongereza igifaransa, kumenya icyongereza ntabwo byakuvuna, ariko yuzi igifaransa icyongereza, kumenya igifaransa none birakuvuna. Iyo bagumye bakabizamura kwa kundi nkuko byari bimeze n'ubundi bari kuba birenge bikagenda neza, ariko bakarushaho gushaka abarimu bari karifiye. Buriya nongere nshimire abakongomani bagize nibura n'ubwiza ukuri, no kuba abantu bavuga bonjour, no kuba abantu bavuga bati good morning, abantu bahuye n'abazayirwa bigishaga neza icyongereza, bamenye icyongereza, abahari abazayirwa bari bazi icyongereza cyane. Buriya abazayirwa urabona Inkotanyi zigifata ubutegetsi, abitwa abanyabwenge benshi bigishaga, bamwe barahunze, abandi barapfuye, abandi barafunzwe, ndetse n'abandi n'abanyabwenge benshi bari barapfuye mbere y'uko zifata ubutegetsi.
ntabwo bari bari nuko ngo igihugu cyatakaje abanyabwenge benshi hari abapfuye hari abahunze hari abafunze kwa gutyo mu bihe bijye bitandukanye mwibyo bihari bya mbere n'ibyanyu ibyo ngibyo rero mu byukuri byatumye abantu batakaza abantu benshi bafite ubumenyi cyangwa se bagombye kuba bigisha noneho rero ibyo ngibyo nyuma y'ibyo ikintu cyasobye buri Rwanda cyane nibura igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari abazirwa bagize role nini cyane mu Rwanda kugira ngo nibo bigije biology nibo bazikugije za biology nibo bazikugije za chimie nibo bazitwica akora wenda mathematique na physique byo n'abanyarwanda abanyabakongomani ndumva ntaho nigeze mura nari ko nabo byo barabyigishaga ama geography ama histoire buri abakongomani biroshye muri domaine nyinshi cyane hano mu Rwanda barigisha baratwigisha pe none bigeze muri 2008 babahinduraho systeme kuko bari bazi igifaransa cyane benshi bati mugomba kuba mwigisha mu cyongereza ariho batangiye bidokumenta buri muntu bakajya mu cyongereza cy'amahugurwa wajye kukigisha abanyeshuri abanyeshuri barakubititse bize nyuma ya 2008 buri nibura abantu bapfa kunyeranyereza cyangwa se kunyeranyereza aho ngaho abanyeshuri bakomeye guhera 2008 abari bari mu mashuri buriya barahakubita iki nibura bari barangije icyo gihe cyangwa se bari bageze nko mu wa gatanu nibura bavuga ko ari akantu bahuye nako niko nibo bashobora kuba bavuga kongereza bavuga n'agafaransa wenda mbega ari ugushaka uburyo ubona wenda si cyane waza nawe bigisha bari mu bungu ari abo barize n'icyo gihe kubera ko bari babashije kuba barabaje gukurikirana ibyo bintu byombi cyarimwe noneho rero abakongomani baraje barigisha ariko naho bahindurirwaho iyo systeme hakaza n'abanyarwanda bagenda binjiramo gake gake buri akongo yagizemo akamaro cyane mu kugira ngo tuko twatuma igihugu cyari kiri mu bibazo noneho rero tugarutse hano muri iki tuvuye muri mu burezi gusa ibintu byazambye ahubwo no mu buzima ese mu burezi ntantuza wenda nta ese mu burezi nibwo butagira mitiwerera kuko hari igihe higeze kuhambwa amafaranga y'uburezi bakajya baca abantu nta amafaranga y'uburezi hari igihe cyageze bakajya baca abantu amafaranga y'uburezi bantu umuntu uzi ko yatanze ndamushaka muri komantere ngo n'amafaranga y'uburezi mu byaro byose bakajya birirwa baca amafaranga y'uburezi kandi aho ukayatanga ariko ireme ry'uburezi rikabura abanyeshuri batanga minerivari umunsi ku munsi igenda yongera umunsi ku munsi iyo ubaze minerivari abanyeshuri batanga ushobora gusanga sinzi niba leta ihemba abarimu ahubwo atari abanyeshuri babihembera kuko nk'ubu ngubu umunyeshuri kugira ngo yige nta kigo kiri munsi y'amafaranga 100,000 uko bigaragara mu bigo bya leta birimo abarimu bangahe n'abanyeshuri bangahe iyo ubaze ayo mafaranga yose ushobora gusanga simbizi mbo twigendere rero turengurukayo gatoya hano ku byerekeranye n'ubuzima turabinyuraho gatoya ubuzima hano mu Rwanda buri munyarwanda wese ari mu cyo wita mituelle de sante atanga amafaranga 300,000 mu Rwanda byo kwivuza buri mwaka n'uruhinja ruvutse ako kanya rutanga amafaranga 300,000 ariko iyo ugiye kwivuza nta miti baguha kandi utanga amafaranga yo kwisuzumisha barangiza baguha ordonnance batijya kwishakira imiti batanga n'imiti ariko hari naho yibura hamwe na hamwe aho yibona wumva icyo kintu hano rero baravuga ko mu Ruhango hari umubyeyi yapfanye n'impanga yaratwite abana bavutse barapfa na nyina arapfa kubera iki niyo tugiye kumva mwumva agahinda abanyarwanda bafite igihugu kidafite na za ambulance ariko ari naho ambulance itinya kugera kubera imihanda ariko se mu Ruhango niho wabuze imihanda ayo mafaranga nicyo twibaza izo nkunga zigenda ziza muri ibyo byose ibyo abanyarwanda batanga amafaranga yo kwivuza bagatanga amafaranga y'umutekano amafaranga y'umutekano yo ni buri munsi araho nigeze kubona ngo batanga ngo nibara ngambwira umuturage uzaza gucibwa amafaranga 300,000 umutekano cyangwa se 1,000,000 cy'umutekano buri kwezi w'igihumbi mu mwaka sora 12,000
kera wasoraga amafaranga 100 n'inkotanye zite tuzakuraho umusoro wa 100 none zashyizeho umusoro w'umutekano w'amafaranga 1000 cyangwa se 3000 cyangwa se 5000 bitewe n'icyo uri gukora wa 5000 urumva ko asora asora umutekano afite n'umuzamu agasora 60000 kandi baravuga ati tuzakuraho 400 none 400 yavuye mwanga sa ivuga nayo ibishingwe kubita ya mitiwere do sante ndibuka ngiye primaire kera iyo wabaga wiga kwiga wiga primaire kwivuza byari ubuntu mwarimu yakwandikiraga agapapuro kajya kwa muganga bakakuvurira ubuntu ariko ubuzajya ugeye nguvu icyo waburi cyo cyose hano rero bavuga ko ruhango yapfanye n'impanga yarafite atwite umugore wo mu kagari ka Bunyogombe mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango we nabana yaratwite bapfiriye mu nzu yabagamo ibi byabaye hagana saa 11 z'umugoroba wo kuwa kabiri tariki ya 6/2/2024 amakuru yizavuga ko uyu mubyeyi yaterewe inda mu mujyi wa Kigali n'umuhungu uvuka mu karere ka Ruhango nyuma bafata icyemezo cyo kubana ndetse baza kujya kuba mu Ruhango kubana na nyina uwo musore umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage rero Fonsina yabwiye ikinyamakuru igiye ko uyu mugore yaratwite impanga ndetse inda yavuyemo ifite amezi 6 ati n'umusore rero n'umukobwa bahuriye mu mujyi wa Kigali amutera inda afata umwanzuro wo kumuzana kwa mama we ku buryo bahageze mu mpera z'umwaka ushize yaratwite impanga ndetse iyo nda yari ifite amezi 6 umugore yararwaye umugabo we na nyirabukwe bajya mu kazi kuko bari abahinzi kuko ari abahinzi nyine bamusiga mu nzu baza gusanga ameze nabi umwana umwe amaze kumubyara ariko apfuye bahita babimenyesha umujyanama w'ubuzima ahageze asanga n'uwa kabiri yamaze gusohoka yapfuye n'umubyeyi yapfuye yaboneyeho rero gusaba ababyeyi batwite kujya bihutira kujya kwa muganga igihe cyose bumva bat hano rero reka ture iyi ni ikinyamakuru igihe ariko se igihe kirayivuga nkuko ba nyiri inkuru babyivugira reka turebe nko kujya kure kuko araho twabonye iyi nkuru bavuga bati ibi ngibi byabaye yuko ati iyaza kubona nibura ambulance nibura ati ibintu byari kugenda neza ntago aba yapfiriye mu rugo na hano nje tugenda tubona yuko hano baravuga ko umugore yabyariye mu rugo abana babiri b'impanga barapfa nyuma nawe arapfa kazi bari ko karapfa gahita gapfa ariko aka kabiri ko kaje gapfuye hano hantu habaye ikibazo yuko umubyeyi yabyariye mu rugo akabyara igihe kitageze akabyara abana babiri kandi bose bagapfa nyuma y'iminota mikeya umubyeyi agapfa rero bahise biyambaza abatabazi ivuriro bahamagara masera ababwira ko adahari ngo imodoka ziri mu igaraje nta bundi butabazi bwo kwivura ubwo twumvaga twari turi bubone muri make birashoboka ko yenda hari icyo yenda byari kutumarira bahita badutabara nk'abantu baturi bugufi miliyoni urumva ikibazo ambulance ziri mu igaraje titi imagine igihugu cy'u Rwanda bagiye bagira ambulance nyinshi ambulance iri mu igaraje yahagombye kuba yavuyemo urumva ko ikibazo uyu nguyu nubwo bari kwerekana hano mu gihe ho batubwiraga yuko ngo bakangura ngo abantu kugira ngo bipime none so uwo mudamu hari igihe bisa bigufata ho kanya direct ukanirwa no kuvaho cyane cyane ko ari wabaga mu nzu wenyine mubanze mwumva icyo kintu iyo haza kuba harambiranze byari kugenda gute byari kumugendekera neza aba yabyaye neza bari kumujyana kwa muganga bakamutabara ntako byoroshye n'ibyaye no kubwira ariko tekereza kugira ngo ambulance z'ibitaro zose zibe ziri mu igaraje zose zibe ziri mu igaraje ubwo buremere bw'icyo kintu uracyumva kandi zikeneye gutwara abantu kwa muganga okay reka dusoze rero tubabwire tuti mukomere cyane ni mukabikure yacu kandi ukuri kukomeza kuganze wacu mu gihugu cyacu nimwizerwa Silver rero president PS mbera kuri Kigali mu Rwanda kiganiro nahagaruka tuzongera mugira ibihe byiza Imana ikomeze ibarinde ciao.